Arega kandi ujye umenya ko ibi by'abapfu biribwa n'abapfumu, iby'abapfafu bikaribwa n'abapasiteri. Arega kandi urabizi ko mu ijuru nitugera mu ijuru Imana izatubaza ibyo twakoze, ntabwo izatubaza ibyo tutakoze. Buriya rero niyo mpamvu Imana iyi mitwe yaduhaye ntabwo ari amadegede twikoreye, tugomba kubikoresha ubwenge tukabushyira mu kuri. Muhawe n'Imana. Nyine bamwita muhawe n'Imana. Reka dukore akazi rero, reka tuzakira mwa. Sawa sawa. Nuko mu by'ukuri rero Imana icyo dufashe muri uyu murimo wacu tugikomeza rwose, ndabona umurimo w'Imana kugenda neza, kuba twatumaze kwinjira muri iki gikorwa. Mwanditse muri Matayo 5 kugeza ku murongo wa 6 haravuga ngo kuko buri mugaragu w'Uwiteka wese azakunda Uwiteka Nyagasani we, kandi akamuha ibyo byose, ndetse akamwimurira n'ubuzima bwe bwose, akamuha n'ibyo bwose. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Turavuga ati yewe bagaragu b'Uwiteka, mugandukire Uwiteka Imana yanyu, kuko ari ibafashije mu biganza, kandi ikababa hafi, ikabaha ibyo kurya, ikabaha n'ibyo kurya. Haleluya. Haleluya. Amen. Nukubimara kumva ijambo ry'Uwiteka, hari amagambo y'injira abakora mu nanyu ngo piye. Amen. Amen. Rwose nuko sapitire zamere japaraposa watimiriya z'abapatesa haricara bajacu guterana natwe ngo bamwita Esteri, ngo Esteri akomana ukora ibitangaza. Esteri wari umukobwa wa Mukeshimana. Ese mumaze itatumye amenye uwo mubyeyi rwose. N'umwuka w'Imana urakwatiriza. Ndariva Esteri hano umukobwa wananiwe kwiga, yaba umwana wo karara, yaba umwana ishuri ryananiye, Petit Sala Petero Petit Poleta byo kwirata, ngo Esteri napfukama ahangaha tumurangurire ibiganza rwose Imana imuwe hafi. Nuko rero Uwiteka nk'uko Imana yaguhaye hafi igakomeza kukuba hafi, Imana iravuga ngo ugiye gukomeza ujye ku ishuri, wiga amashuri yawe, ukomeze ubutumwa bwawe, ugiye kwiga rwose, ndetse ugiye kubona buruse yo kujya muri Amerika. Amen. Haleluya. Imana ihabwe icyubahiro. Esteri rero mu gukira kwawe ugomba gukora mu mitungo yawe ngo Uwiteka Imana igakura muri ibiganza, ugiye kujya muri Amerika. Ntabwo mwashimira Imana, kandi mwashimira Imana koko. Esteri rero indege yagutegereje muri Kigali, ugiye gutanga ibyo kwiga, fata ibitabo byawe byo ku ishuri, ugomba rero gutanga 500 kuko Uwiteka Imana yagukijije. Bwawe bwarangiye. Imana itangaza ngomba kuyatanga. Nuko bura rero none dukomeze kwirata Uwiteka Imana yanyu, muko izagenda ikora ibitangaza, izagenda igenda ibakura mu mutari muri, ibashyiraho mudakwiriye. None ubwo kubera ko iryo jambo ry'Uwiteka abaryemeye bose bahawe intsinzi. Haleluya. Muri Imana icyubahiro nuko Imana ongera gushima Imana yakugora kurinze. Amen. Uyu rero tugeze mu mwanya wo gushima, shimira ibyo mutima yari maze iminsi dukorera ibitangaza, ufite icyo gushima yashima. Nanjye ku by'Imana yankoreye, nari mfite amafaranga make kuba mwanjye 200,000 nimba nayatanga. Yego, urakoze cyane. Iyi dayimoni se kandi uribuka umujyanye abana no kubana umbwira ngo uzashakira umugabo w'ingezi pora no ukabutara tubiza yanjye mboneyeho we ntabwo tubiza yanjye tubiza yanjye
urabyibuka wasengeye urugo umbwira ngo uravuga ngo Imana akoretse ko tutaberanye ngo ntabwo ari uwanjye ngo ni iki none ko mu umutekano njyana niba muteretse kumva ijambo ry'Uwiteka uko yavuze Imana iravuga ntabwo muticira umuntu mu rusengero wowe usigaye ibintu by'amafaranga y'abagore ntabwo ari ukurya amafaranga Uwiteka yaravuze niba rero batarumvishe uko umwuka ukora ntabwo bashobora kwizera umwuka arakubwira ngo ugende abantu batizeye umwuka arakubwira gusenya ingo z'abantu kubereka mubwire muri Imana igaragaza rwose Imana irabikora niba mwanze kumva ibyo bababwira mwicare dushyire ibintu ku murongo buri muntu atanga ikibazo cy'uko byagenze nibiba ngombwa basubize n'ibyanyu mugende hazaza abandi bagiye nuko reka muri ukuntu umurongo wa gatandatu tugeze ku murongo wa karindwi banza usubize ibibazo abantu bakubaza ubone kujya muri Bibiliya ibyo hano turakurikira kujya muri Imana